Karakanyagwa. Jesus. God have mercy upon us. Abahano muri abahano. Sasa kintu. Abahano, abahano, abahano. Wari unaniye agacuma. Mumbabarire rwose. God Nari have mercy upon us. Wari unaniye agacuma kanjye kari mu rwagwa. Ntabwo nari nakabonye rwose, banyakubahwa mumbabarire. None turagenda mu rwagwa. Nari ngiye mu nkodesha akazi ko kubamo, ni ukuri ibintu byarakaze, mbayeho nabi pe. Uno muntu You get it? ukodesha amavuriro y'abandi. Aya se ni amavuriro? None sinabona ni iki, ni amavuriro. None se abarwayi bari he? None abarwayi b'iki wa mugabo we? Ubu harabonamo amavuriro koko? Umbwiye ngo nta mavuriro ra? Uno muntu, Imana yo mu ijuru icira urubanza, njye nigeze avuga amavuriro. Ntabwo umbwiye ngo hano ni amavuriro? Ariko se mama yanjye, iyo urabona amavuriro habamo ibyibo. Ngaho nkodesha. Mukodesha iki? Inzu. Amavuriro y'abandi nyamukodesha? Eh? Kandi ubu umbwiye ngo ntabwo ari amavuriro kandi hari ukuntu kucyara. Yego, mukodesha amavuriro y'abandi. Abarwayi se bari he? Usigaye winjira mu rugo rwawe ukarubonamo amavuriro gute? Kandi si umbwiye ngo ni amavuriro wamugaye nawe. Aha ni iwanjye. Eh, ni iwawe, ni iwawe. Ni iwanjye. Nangahe kunkodesha? Eh? Nangahe kunkodesha? Amazu barayakodesha. Eh? Ntabwo bayakodesha. Hajya nihe bakodesha? Hano se si bandangiye ngo murakodesha? Mu rugo, mu rugo rero barakodeshaga. Eh? Bagakodesha, bakodesha, bagakodesha. Uyu mugabo wambwije ukuri nigendera cyangwa ukareka kwigira. Mu rugo rero, mu rugo tugikodesha twabaga mu nyubako zibiri. Ingo za mbere zabagamo ivuriro, aha bahita bahahindura ivuriro zivura get it? inzoka. If you don't get Hano bavura inzoka, hano bavura God inzoka. have mercy upon us. Inzoka ziki? Ntabwo umbwiye ngo hano bavura inzoka? Hajya urashaka iki? Gukodesha. Urashaka umukodesha wese? Iri hehe? Wese. You get it? Wese. don't get- Yarayirimo imvura. Wambwa, nawe uba wenda kune mana yanjye ibibazo nahuye nabyo uyu munsi. Nakubwiye ngo wanyumvishe. Ndi kukumva. Naje gukodesha. Eh? Naje gukodesha. Kugira? Gukodesha. Kugira iki? Gukodesha. Ndagukodeshe. Eh, God ngaho have mu mercy rufunguzo. upon us. Ndabaha. Urufunguzo rw'iki? Sumbwiye ngo umpaye inzu mwa. Njye nigeze kubwira ngo nguhaye inzu wa mugabo we? Ku mana yanjye, ntabwo ubwiye ngo umpaye inzu? Njyewe. Njye You none. get it? If you don't get it, forget about Manzi it. usomye kuri aka kandi. Oya, nta byago ashaka. I want problems, always. Wa mugabo. Urashaka kororeramo ingurube? Ndenda kuyibamo. Iki rero urama ngahe? God have Agwa mercy bitanu. upon us. 500. Umuryango ni 40, 40 kandi ikinyankodesha ingano uma 40, warangiza ukajya utaha, ukaza ukareba inzu bukira, warangiza You get it? ugataha. Nuko se nkayibamo natayibamo? Rero wa mugabo we, ndakubona nkakubonamo I want igikwiriye. problems Njye always. ntabwo inzu zanjye nzikodesha imbwa nkambwe. Nimba uri imbwa warananiwe kubaka inzu yawe, ukaba ugeze ureka utyo nk'uruhabuzo, utazi guhinga urutoki, ukararikira guhabura amakoma, njye ntabwo ntorora injiji zimeze nkambwe. Wa mugabo we, nukuri ngiriye impuhwe pe, ibyo byo uri kuvuga byose unkodesha. Ndagukodesha, uramangaye? 10,000. 10,000 ndabyemeye, ariko kuri condition zimwe. Pe, umwe ubwisanzure, abantu bajya baza bansure rwose mu nzu yanjye. Turajya turara ku musambi umwe.